kugira ngo tubashe kwiyambikirana ikiganiro tugiye kugirana. Murakoze. Mbere na mbere rero mbanje gushimira abashyitsi bacu baje batugana. Abashyitsi bacu rero tubahaye ikaze iwacu. Aha ngaha ni muri Nyanza, ni mu mudugudu wa Karama, akagali ka Murinja, umurenge n'ikigwa. Umudugudu ni buhara nk'akara. Bakada? Buhara nk'akara dore nuko bwije. Iri ngiriya ibyo byose ntabwo urayibona, ni ngiriya. Niyo mpamvu twari twashyize aha ngaha itegeye twari kuvugaho byinshi. Ariko umanzi w'amasaha w'ibihe ni amasaha. Bashyitsi bacu rero nk'uko mwaje mutugana, twishimiye kubana namwe. Ariko mbere na mbere kugira ngo ngire ikindi njyaho, ndagira ngo mbitwareho mbasaba imbabazi ku byabaye tutatekerezaga tutanateguye. Ubundi uko twebwe twari twateguye byari ibyishimo, byari ubumwe, byari ubuvandimwe. Ntabwo iki kintu cyabaye ntitwakishimiye, nta n'undi ufite ubumuntu wakishimira. Ubwo rero nagira ngo mbasabe rwose mutubabarire nk'ikipe ya Inyange FC, mutubabarire. Ntabwo kiriya kintu cyatubabaje, sinabona uko nkivuga, sinzi niba mwaduha imbabazi. Mutwakire nk'abavandimwe, harimo n'abaturuta b'ababyeyi. Buriya baciye umugani ngo umubyeyi acumura yicaye ku ntebe. Nibyo byatubayeho rero, ariko byatubayeho tutabyifuza, tutanabishaka. Ndibwira rero niba mwaduha imbabazi mwabitubwira kugira ngo dukomeze ibiganiro. Murakoze. Rero turenze icyo ngicyo, ubundi icyari kiduteranyirije ahangaha ni ubucuti, ni ubuvandimwe, ni urukundo. Nicyo cyatumye tuza iwanyu, tukaba twikivuza ko mwaze wacu, kandi mukaba mwabikoze, turabibashimiye. Murakoze. Nagira ngo nsabe abantu b'abasangwa babampera amashyi ku bwitange mwagize, mugaturuka ahantu hatari bugufi muje mutugana kugira ngo ifuni ibagara ubucuti iba akarenge. Kambasabe babampera amashyi. Mu by'ukuri rero burije, ubundi twakagombye kugirana ikiganiro, nicyo cyari icyifuzo nk'uko twakigiranye iwanyu, ariko ndabona busa nk'aho bwije. Gusa nagira ngo mbanze nsabe komite ya hano ibanze ihaguruke nyibereke, noneho ibanze isuhuze komite yaje itugana. Abagize komite nagira ngo basabage juru. Se bagiye hese? Bari hehe se? Ko ni ibyo byose barahuze, ariko bariya ngaba bariya bamwe ngaba ari abandi barahuze bari muri gahunda nyine zindi. Nagira ngo mumfashe
bariya bara nabashitsi komite bagenzi banyu nagira ngo ba mubanze mu basuhuze munamenyane nagira ngo mbasabe bahaguruke musuhuzanye kugira ngo Yani ni president w'icyubahiro w'icyubahiro murakoze cyane ngira ngo buriya hari ikintu kiba kiyongereyeho kuko buriya iyo muri Kigali natwe turi nahangaha hari igihe tunyuzamo tugatembera ubwo rero ngira ngo hari iyo abantu bamaze kurebana kuri bakanamenyana bakanasuhuzanya hari naho bashobora guhurira bakongera bakibwirana ariko bakibwirana bitabagoye nyakubahwa rero president wa ekipe nagira ngo mbahe ikaze hano iwacu kandi ngira ngo ngusabe ku kiganiro nawe waduteguriye muze mu kitugezeho noneho dukomeze kuganira murakoze muraho ariko Murakoze cyane ese mwabongeye amashimwe menshi wa president ariko nimushaka umunize nandi bashyidire osi morale uri hano nawe arakomeye cyane warakoze cyane rero ko president ashoje abivuga kwa bashitsi ashoje avuga ko uri football c'est pas la guerre si byose wabogani ibyabaye uzari mujinya naho ukaza nka kuriya haza bibindi byinshi ariko Fair play ni ikintu cyiza cyane mu kibuga. Reka rero nsabe Arakoze Francois. Amashyi bamuhaye ni make ya buriya wasanga ibyo yavuze batabyumvise neza yenda. Murakoze cyane rero. Hari ikintu Vice President yaravuze mu kanya. Avanga ngo bajye Kigali ngo barakomeza umuhuro. Ariko hari abantu bifuje kuguherekeza mukajyana. Nabo bazi gutarama. Kagira ngo rombe ko dusoza. Abanza aduka kazi kigakine byiza. Abantu baricaye none naho nabahinamiranye. DJ. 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 Shiramuzo na utangize. Gira vuba ngo reka president. DJ ushiramuzo na utangize hano. Akiri gushyiramo akazi kiri kwa gatangaza umuntu wona afite agacupa ha
DJ ngo byanze ngo gwine gwino Thank you.